koko nari nabasezeranyije rero nari nababwiye ko saa kumi n'ebyiri ndi bugaruke kuza kubagezaho amakuru arambuye aza no kubagezweho ndi kumwe na Fideliza Imbuto ugiye kudufasha kubagezaho aya makuru mu rurimi rw'amarenga ndi Bonaventure Cyubahiro rero amakuru yacu tuyahereye hano mu Rwanda aho Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Jean Claude Musabyimana avuga ko ibigo bigera kuri 17 by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro byafungiwe kubera imikorere mibi ibi yabigarutseho kuri uyu wa kabiri ubwo yaganiraga yatangaga ibisobanuro muri komisiyo y'inteko ishinga amategeko mu mutwe wa politiki uburinganire n'ubwuzanye bw'abagore n'abagabo mu iterambere ry'igihugu ku bibazo bireba iyi minisiteri byagaragajwe muri raporo y'urwego rw'umuvunyi umwaka ushize minisitiri rero hari ibyo yasobanuye birenze kuri ibi ngibi kubona ibyo yigeze ku 170 byacukuwe hafi ya byose nibyo byacukuwe mbere yuko naye amabwiriza ajya gukomera baracukuraga bakamara imyaka n'imyaka murabiza aho y'agaciro batukuriye kirekire hari naho bacukura icyobo babigahagarara wenda kubera ko bageze kuri layer itarimo amabuye bakomeza bagacukura cyangwa bakaza kampani kavamo hashira imyaka 3-4 indi kagaruka igakomeza gutyo ku buryo iyo myobo twagiye tubona imyobo iza 70 iyo isa naho itagikoreshwa itakeneye gukoreshwa ku buryo igomba gusubiranwa iyo myobo imyinshi twayibonye muri Muhanga Ngororero Gakenke ndetse na Rutsiro niho hari myinshi nubwo muri example wenda hari turemwa duhaye ariko harahiri ariko imyinshi iri muri Muhanga Ngororero Gakenke ndetse na Rutsiro iri ahantu hagiye hakorerwa ubucukuzi kera mbere yuko naye amabwiriza ajyaho uyu munsi ugasanga ngo burahari hari niyo tumaze kumenya ashobora kuba nahiri wenda turamenya ariko iyo niyo tumaze kumenya tuza ahiri twaganiriye na RMB nkuko twabivuze kuko niyo ifite mu nshingano gushyiraho ubwo buryo bwo kubikora ndetse no gushaka tekinike yo kubisiba kuko ntabwo ari ikintu wavuga ngo urabwira tujye mushyire imitaka musibe kugitaka ntiwaribona warikura hehe wabisiba ute wabigenza ute ibyo rero icyo twaganiriye nabo nuko bo batwereka tekinike yo kubisubiranya bakanakora n'ingengo y'imari yo kubikora ibyo bintu barabyemeye batubwiye ko arimo kubitegura ubwo wenda nibagera hano ejo bashobora kuzababwira aho bigeze ibi rero ingamba dufite zikomeza ni ugukomeza gukurikirana n'ibibazo by'amategeko n'amabwiriza agenga ubucukuzi ndetse no gukomeza gukurikirana ko ibi byo byibura twabonye koko bisibwa nk'uko twabiganiriyeho na RMB no gukurikirana ko ibyo bishya bikorwa byo bifite uburyo kuko amakampani ahari arabizi yasinye aya masezerano yashyizweho anda itegeko rishya hari ibyo agena kugira ngo uburyo izo ndaki bazifata izakoreshejwe iziri tamporeri izarangiye gukoreshwa ibyo byose ni ibintu kubishyirwa mu igenamigambi uburyo nuko bitewe nuko ikigo kigenda kiyubaka kugira ngo kibikore noneho tugafatanya nabo kugira ngo ibyo bintu bikorwe kandi bikorwe neza dukomeze amakuru yacu twerekeze mu burasirazuba bw'u Rwanda hari abaturage basaga 2400 bo mu tugari tunyine two mu murenge wa Katabagemo ni mu karere ka Nyagatare bafite akanyamuneza baterwa n'igikorwa remezo cy'umuyoboro w'amazi bubakiwe vuba ahangaho ukaba urimo kubagezaho amazi n'umuyoboro rero ufite uburebure bwa kilometero 13 mugenzi wacu Munyaneza Geoffrey yagiye Katabagemo hasanze ute Geoffrey abagaragaza aka kanyamuneza ni abatuye mu tugari twa Rutoma Kigarama na Rubira barishimira umuyoboro w'amazi wa kilometero 13 kuri ubu bagezeho amazi meza batari barigeze bagira mu buzima bwabo uyu muyoboro w'amazi witwa Rutoma Kibuye Kigarama Rubira kuri ubu urimo gutanga amazi ku baturage 2720 bose bati kugira amazi meza ni iby'agaciro ndashimira Paul Kagame yaduhaye amazi twatumaze imyaka 30 tutaza amazi ya robine uko yari ameze twavomaga ibishanga tukavoma mu madamu urabona ko umudugudu wegereye amafamu ugasanga abana barwaye inzoka ariko ubu ngubu dusigaye twogesha amazi meza tugakaraba amazi meza wanayanywa nta kibazo ubu ngubu wagira ngiye kuva mbayeho navaga ahangaha habaga ari mu gitondo kare uwavomaga amazi ntiyahingaga ubu ngubu nanjye naratwara mu ntoki mu kacumi amazi yaratwegereye ibyo ni Paul Kagame wabiteye hari undi se nta nicyo twamushinje imiyoborere myiza abana kera barwaraga imiswi bakambara n'imyenda idafuze ntibakarabe ugasanga barwaye imvunja ariko ubu ngubu iterambere ryatugeze impande amazi tunywa abafite isuku tuyabonera bugufi uyu muyoboro w'amazi wubatswe n'akarere ka Nyagatare ku bufatanye n'umufatanyabikorwa wako wa Red Division
ahuzu yitwaye amafaranga y'u Rwanda asaga miliyoni 232 ukaba ufite amavomo 18 kugeza ubu akarere ka Nyagatare kageze ku gipimo cya 78% by'abaturage bakoresha amazi meza nk'uko byemezwa na Matiko Gonzague umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu unagaragaza intumbero y'aka karere higanisha kugera ku muhigo w'abaturage bose b'akarere bazaba bafite amazi meza muri 2027 tumaze kugera kuri 78% ubu rero gahunda ihari yo kureba uburyo hajyaho ingomero zafasha kugira ngo ya 23% tube twayigeraho urugero hari urugomero rwa Muvumba Marite Papas Dam ibikorwa byo kurwubaka byaratangiye muri uku kwezi kwa 10 umwaka ushize urwo rugomero ruzajya ruduha metero kibe zigera mu 50,000 ku munsi hakaba hari n'ibindi bikorwa byo kuvugurura urugomero ruri ku mugezi wa Ngoma aho urwa rugomero zaba rufite ubushobozi bwo kuba rwatanga metero kibe zigera mu 12,000 bivuze ngo tuziyongera amazi dufite ziyongeraho metero kibe zigera mu 662 akarere ka Nyagatare gafite gahunda yo gukomeza kugeza abaturage ibikorwa remezo by'amazi meza aho gateganya kubaka undi muyoboro w'amazi wa Miramabugaragara ndetse n'ibigega binini byo gusakaza amazi hirya no hino mu karere Munyaneza Geoffrey ikatabaje mu karere ka Nyagatare Rahoze cyane Munyaneza Geoffrey naho tubana mbazi Jean d'Amour ndwiyemeza mirimo w'urubyiruko ni mu karere ka Rubavu ahamya ko ubuhinzi bw'ibihumyo bwagiye bumufasha mu guhindura imibereho myiza abaturage mu karere ka Rubavu ndetse no kwiteza imbere haba mu by'ubukungu no guhindura imibereho nyine y'abaturage baho ngaho kuko anabigisha gukora ibyo bihumyo abikora gute mugenzi wacu Didas Nibizi yagiye yoreka tubwire uko yabisanze Mu murenge wa Rugerero ku buso buto cyane tubana mbazi Jean d'Amour ahamya ko yiteje imbere abikesha ubuhinzi bw'ibihunyo uyu afite imigina 2,500 ndetse umwe awugurisha amafaranga 600 kandi ngo nta ngorane z'isoko biba birwanirwa na benshi dore ko bizwiho no guhangana n'imirire mibi ntabwo ibihumyo bijya bibura isoko ni ibiryo kuko ibihumyo isoko rya mbere ni wowe isoko rya kabiri ni umuturanyi soko rya gatatu ni hoteli no maresitora irindi soko rya kane dukunda kugurishamo cyane n'abantu baza bakabirangura bamara kubirangura bakajya kubigurisha hanze y'igihugu bakunda kubijyana muri Kongo ubu buhinzi bw'ibihunyo bwampaye company ufite company ikora kandi neza impana amafaranga bimemba umushahara ku kwezi niko kazi kanjye ka buri munsi birantunze muri uyu murenge tubana mbazi yashyize urugo shuri rwigisha guhinga ibihumyo abamaze igihe bihugura mu buhinzi bwabyo bavuga ko babyitezeho kubahaza ntibazongere kubihaha ku isoko dore ko binahenda yewe impamvu twabigiyemo no kugira ngo umuntu atere imbere ni mu buryo bwo kwihangira umurimo niyo mpamvu naje kubyiga no kugira ngo njye mbyikorera mbibone bitangoye ndahenda cyane sanga ikirari nka 3,500 ko rero urumva ayo mafaranga ndamutse nzi kubikora ntago byangora agatabo ka Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ku buhinzi bw'ibihumyo gasobanura ko uretse kuba byoroshye guhingwa no ku butaka buto guhera kuri metero karimwe igishoro cyo guhinga ibihumyo nacyo ari gito kuko ushobora guhera ku 50,000 inzobere mu buzima zo zongera ku bihumyo birinda imirire mibi indwara zijyanye no kubura amaraso ndetse byongerera umubiri ubudahangarwa Didas Nigibizi mu karere ka Rubavu tujye mu murenge wa Hindiro mu karere ka Ngororero mu murenge wa Hindiro rero muri aka karere ka Ngororero hatangijwe gahunda ebyiri imwe yiswe kubera iki kandi impari indi kabariswe mpa mbise nihe izi zikaba zigamije ro gutoza abaturage kwikemurira ibibazo bibabangamiye ndetse n'imibereho yabo muri rusange hashize rero amezi atatu izi gahunda zikorwa hirya no hino mu midugudu y'umurenge aho Uwimana Speciosa na Mukankotanyi Jean Bosco bavuga ko mu midugudu yabo bamaze gutoza umuco w'abaturage wo kwigira mwasanga twe ubwacu twiyishyurira mituweli ndetse bagenzi bacu tukibaza ngo kubera iki kandi natwe duhari tukabishyurira mituweli ubu ngubu nk'iryo tsinda twatangiye turi abantu 30 ubu ngubu tugeze ku bantu 76 rigizwe n'abagore 40 n'abagabo 37 ubu twatangiye abantu mituweli
abantu 10 abakecuru bafite intege nke yatubitaho tubatahiriza inkwi tubavomera amazi tugenda hakabara kabo kari tukagahinga niba afite tugozi tukagenda bamwe bagatera abandi bagahinga zankwi zashira hari abandi baboneka bakavuga ati zankwi zashije turewe uburyo ki twashaka izindi hakongera hakaboneka abandi bakavuga ati wenda twe ntazo dufite mu rugo bagateranya amafaranga bakagura igiti bakacyasa bamara kucyasa abandi bakazitunda bakazigezayo ubwo mukecuru akabaho gucyo niba ari ibyo kujya atabifite tukagenda tukavuga ati wenda ari kubura ifu y'igikoma wenda ibijumba arabifite ibishyimbo twabijyanye ariko se igikoma aranywa ubwo none tukavuga ati umuntu wenda nazane 200 undi 300 icyo afite ari cyo utanga tukahuza twamara guhuza tukagenda tukagura ifu y'igikoma tukamuhereza naho umuyobozi w'akarere ka Ngororero wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage ni Mukanduhirwe Benjamin avuga ko izi gahunda zigiye no kugera mu yindi mirenge kuko bigaragara ko zizamura imibereho n'imyumvire y'aba baturage. Mpa umbise niyi twishimiye uyu munsi nk'ubuyobozi bw'akarere ko abaturage bahindiro noneho bo bahisemo yuko hejuru ya gahunda nyinshi leta izabagezaho hejuru ibikorwa by'abafatanyabikorwa namwe mugiye gutera iya mbere kugira ngo mwivane mu bukene mumfashe twongere tubashimire kugashya keza bahisemo. Kugira ngo rero muzabashe kubigeraho hari icyo bibasaba gutangiza agashya ni kimwe ariko n'ubundi birabasaba gukorera hamwe ariko by'umwihariko abaturage mubigiremo uruhare cyane kurenza abayobozi. Turakomeje amakuru yacu tubabwire ko Hirwamagana hari abaturage binubira ko umuhanda Munyiginya Gishari urimo gukorwa utahawe inzira z'amazi bigatuma ubu ngubu amazi agiye mu muhanda agenda akinjira no mu ngo zabo bigatuma inzu zabo zisenyuka izitari gusenyuka zikaba nk'iziri mu manegeka. Mugenzi wacu Juventine Maragije Maria yagiye reka tubwire uko yabisanze. Ni umuhanda birometero 14 uturuka ku muhanda munini wa kaburimbo murenge wa Munyiginya uca mu murenge wa Gishari ukagarukira kuri Muhazi. Abaturiye ibi bice bavuga ko uyu muhanda urwakorwaga batakoze neza inzira z'amazi ku buryo byatumye amazu y'abaturage mwe atangira gusenyuka abandi ngo imvura iguye baba bafite ubwoba ko inzu zabagwaho. Ikomeye ni icy'amazi y'imvura atafite ahantu aca hanyuma imvura iguye araza yose akinjira mu nzu. Uko byahoze se byatewe n'iki? Ubundi byatewe n'uko bakoze umuhanda ubundi mbere uko hari hagize hari hari akantu amazi yagenda agacamo akagenda hanyuma rero bamaze gukora umuhanda kubera habaye hatoya inzira y'amazi irabura yaje gusenyuka igikuta kiragwa cyose nubwo kitageze hasi ariko isa nk'iyitse kubera ikibazo cy'amazi yatejwe n'ikorwa ry'umuhanda batari bashyiraho irigori kuko irigori ntagiye kinira amara bivuze ngo imvura yaraguye y'amazi yaretsemo nitaka barunze kuri iyo nzu bihita bitera ubukonje inzira hirimo. Bifuza ko uyu muhanda wakubakwa hagashyirwaho inzira z'amazi ndetse bakongera no gukora imiyoboro y'amazi yangijwe ku buryo bagiye kumara hafi imyaka 2 badafite amazi meza bavoma. Twebwe twifuza ko bagerageza gushaka ukuntu ayo mazi bayashakira inzira ntiyongere kudusanga mu nzu. Amazi twarayabuze ni ukunywa nyine birabizi bya Muhazi bikadutera inzoka. Ziriya modoka nizo zagiye ziwutabata hanyuma rwa rutsinga rw'intuza rw'amazi rutarucika. Turifuza nyine ko mwatuzanira ayandi mazi. Baradusenyera ejo bundi mvura yaguye yuzuye. Inzira sendanwa ni ukubona ngo ntubona ko ari ahakonje zigiye kuzagwa rwose. Amazi se yavuye he? Haravana mu muhanda ukaza gutya. Umuyobozi w'akarere ka Rwamagana Mbonye Muvunyira Jabu avuga ko iki kibazo gihari ariko ngo umuhanda nturarangira gukorwa. Cyakora ngo abahura n'ibibazo bitandukanye bakwiye kwegera kampani ikora uyu muhanda Fair Construction ikabafasha gukemura ibibazo bahura nabyo. Ntabwo ari ugusaba ahubwo bumve ko ari uburenganzira bwabo babibabwiye bariya babishinzwe kuko ababishinzwe gukora umuhanda biri mu masezerano n'akarere yuko icyangiritse cyose bagisana. Igihe batabikora bahita begera ubuyobozi bubegereye ubwo aribo bwose yaba umudugudu akagari bahita babibabwira bakabisana kuko biri mu masezerano. Iyo batabisana baba bishe amasezerano nta nubwo tubishyura. Hanyuma ku kijyanye n'amazi ashobora kuba ayo uko bagenda bakora umuhanda batsindagira hari aho batarageza amarigore kuko umuhanda uracyubakwa nturagera no muri 50% kuko na kaburimbo ntirajyaho byose aho ngaho hagenda hagaragara ibyo bibazo n'ubundi bagenda babikemura. Ariko noneho hari n'ahazubakwa rigori ubu ngubu nk'uko mwabibonye hakiri n'amabuye hatarubakwa. So byose rero biracyakomeza n'imirimo ikomeje ntabwo ari imirimo yarangiye.
byose rero tuzabyitaho kandi n'abaturage turabasaba ko bajya begera abarimo kubaka umuhanda bakabereka ngo dore hano iki kiratubangamiye bakagikemura nkuko biri mu masezerano dufitanye. Uyu muhanda urimo kubakwa ibirometero 14 uzaca mu murenge wa Gishari n'uwa Munyiginya. Imirimo yo kubaka ikazamara imyaka 2 kugeza ubu imirimo yo kubaka ntiragera no kuri 50% kubera ko bazashyiramo na kaburimbo. Juventine Muragije Maria mu karere ka Rwamagana. Aho ikigo nderabuzima cya Gacaca giherereye mu karere ka Musanze cyatangiye gutanga serivisi z'ubuvuzi ibi inyuma y'igihe kirekire. Ikigo nderabuzima gihagaze gusanwa kubera ubwumvikane buke bwari hagati y'ubuyobozi bw'akarere na rwiyemezamirimo wagombaga kugisana, ariko ubu ngubu cyaruzuye noneho abaturage guhabwa serivisi bibaruhura n'ingendo ndende bajyaga bagira bajya kwivuza ku bindi bigo nderabuzima. Mugenzi wacu Jado Ofisi yagiye yo reka tubwire uko yabisanze. Nderabuzima cya Gacaca gifunguye imiryango muri uyu mwaka. Ni inkuru nziza abaturage b'umurenge wa Gacaca bawinjiranyemo. Baravuga ko baruhutse muri z'ingendo bakoraga bajya kwivuza ku bigo nderabuzima bya Rwaza na Karwasa cyangwa mu bitaro bya Ruhengeri. Kwajyaga i Rwaza naho kwa Rwasa. Haga igihe ndigufatiye mu rugo ukagira Karwasa wabyariye mu nzira umwana akagira ikibazo. Nk'ababyeyi batwite bavunikaga cyane bakagera mu rugo banegekaye. Nta ambulance twabaga dufite bahekaga mu ngobyi za kinyarwanda abagabo bakagerayo bavunitse cyane. Umubyeyi yashaka kubyara byabaga ari imvune guhamagara abahetsi kugira ngo bazamugereho byabaga ari ikibazo. Wajyaga kwivuza kure tukavunika guteka kugemura kubyarira mu nzira habaga igihe tugeze mu nzira usanga byariye mu nzira kugera ku bitaro ugasanga baguciye amande. Twajyaga guheka kuva hano muri Gasakuza tujya i Rwaza twageraga amasaha 2:40. Iki kigo nderabuzima cya Gacaca gifunguye imiryango nyuma y'imyaka 5 cyubakwa. Abaturage ngo bibazaga impamvu y'icyo gihe cyose, ubu barishimira ko ifunguro ryacyo ribazaniye n'umuhanda uri gukorwa ndetse n'amazi meza bari bamaze igihe kirekire banyotewe. Bahabaga kandi bakibaza bati kiriya kibonera buzima bwatsi imyaka 6 kizatangira ryari, nabo bagatangira kibaza ibibazo kuko hano ni hafi hariho serivisi. Ubu bwo iki kigo nderabuzima cya Gacaca twakibonye by'umwihariko natwe tugiye gutera imbere muri make. Ni ukuvuga yuko isoko nyamunyege kuzamuka igakwira no mu cyaro abaturage mu cyaro tukanywa amazi meza naho ubundi twagwaga amazi biroha yo mu gishanga ku ngezi ugasanga barwaye inzoka bagakenera iriya miti ya bilariziyoze za plasticante nazo zikaza zitinze. Kije kitwegereye ni bugufi kuko niyo haba n'abahetsi bane bagomba kumuzana hano mu rwayi cyangwa mu rwayi akisindagiza akizana. Yari bimaze igihe kirekire ariko imbaraga basizemo imbaraga ubu byakemutse. Ni hafi ubu naje mu rugo ngateka nkazana ibiryo nkasura umurwayi biroroshye. Icyo nabakangurira ni ukwitabira kuza kwivuza hafi kuko ibitaro byatwegereye byafunguwe ku mugaragaro biri gukora nta kibazo. Umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Gacaca ni Rere Leopold aravuga ko serivisi zose zitangirwa ku bigo nderabuzima zihari ariko ngo hakenewe abakozi kuko gitangiranye 9/23 bakenewe kugira ngo gikore neza. Mu by'ukuri hano dutangiranye serivisi zose zitangwa n'ikigo nderabuzima, yaba serivisi zo kuvura abarwayi, yaba serivisi zo kwirinda ndetse na serivisi bamenyeraho amakuru ajyanye n'ubuzima bwabo mbonezamirire. Dufite serivisi zita ku bantu bafite ubwandu bwa virusi itera sida. Ikibazo cy'abakozi minisiteri y'ubuzima irakizi kuraza kurangira abakozi bose babonetse maze nayo tukabona amazi meza. Ikigo nderabuzima cya Gacaca cyuzuye gitwaye miliyoni zisaga 648 z'amafaranga y'u Rwanda, kikaba cyari cyaradindiye mu myubakire kubera ibibazo by'imikoreshereze mibi y'imari n'umutungo byari hagati y'akarere ka Musanze na rwiyemezamirimo watsindiye isoko ryo kucyubaka. Uretse uwo muhanda uri gukorwa n'urukuta rwo kugisigasira rukirinda inkangu rwarangiye, haracyakeneye ibikoresho byabugenewe byo kubikamo imiti kugira ngo itangirika bikavamo igihombo n'ingaruka ku buzima bw'abahivuriza. Tuyishime Jean d'Office mu karere ka Musanze. Naho ibarura rya 5 ry'abaturage n'imiturire ryo mu mwaka 2022 igaragaza ko intara y'Amajyepfo iri ku mwanya wa 2 mu kugira umare munini w'abaturage benshi bagabaza gutura muri intara, aho basaga miliyoni 3 batuye muri ibyo bice, ariko ngo impamvu y'ibyo ubona ko harimo n'ikibazo cyo kutaboneza urubyaro. Mugenzi wacu uri mu ntara y'Amajyepfo ni Jean Pierre Ndagijimana aratubwira inkuru irambuye.
Imibare y'ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare yavuye mu ibarura rusange rya gatanu ry'abaturage n'imiturire ryakoze mu mwaka w'2022 igaragaza ko umubare w'abatuye intara y'Amajyepfo ugenda wiyongera ku muvuduko wo hejuru. Iyi ntara iri kuri 22.7%, nyuma y'Iburasirazuba iri kuri 26.9%. Iri zamuka ry'umubare w'abaturage abatuye muri iyi ntara bavuga ko kimwe mu biritera harimo no kutumva neza ibijyanye no kuboneza urubyaro. Muri iki gihe ababyeyi benshi ntibajya kuboneza urubyaro. Nabagiye bararangiza bakavuga ngo zaona pubazisamira mamadi. Barangiza rero bakagenda bakajya kwikuza mu bupira bakavuga ngo ntabwo ngo bibakundira ngo zirabagwa ngo birabagwa nabi. Bugasanga barimo barajujubya abaganga ngo na pozirabagwa nabi. Amubwira ati boneza urubyaro ati nzabyara ati kuko ntabwo nacurira kuri uyu mwana aba naba ndashaka kubyara abandi bana kugira ngo bampaye amafaranga. Nawe hari abantu ahita atekereza ati jyewe sinaboneza urubyaro kubera idini ndimo nyine, hanyuma akahita avuga ati rero reka mbyara abana n'abakuru batubanjirije barabyaraga paka izabarera. Guverineri w'Intara y'Amajyepfo Kayitesi Alice avuga ko ibyavuye muri iri barura rusange byabagaragarije ko hari bigomba gushyirwamo ingufu mu gukomeza guteza imbere imibereho myiza y'abaturage. Ibi byose ngo bigomba kujyana n'igenamigambi mu kubyara abantu bashoboye kurera. Icyo navuga dukora n'ubundi gisanzwe muri gahunda za Leta ni ugukomeza gushishikariza umuryango nyarwanda kubyara bushoboye kurera. Nta mubare w'abantu uhari, ahubwo buri munyarwanda kubyara bashoboye kurera bijyanye n'ubushobozi bwe. Gukomeza ubukangurambaga ariko bunatagetinga imiryango. Ni ukubera iki uyu munsi umuntu n'uwundi aba yananiwe gutwara abana babiri ku ishuri ejo akongeraho abandi babiri? Ni ugukomeza rero gukora ubukangurambaga ariko bushingiye ku muryango ndetse n'ahari ikibazo kurusha ahandi. Mu bindi byagaragajwe byavuye mu ibarura rusange rya gatanu ry'abaturage n'imiturire ryo mu mwaka w'2022 hari nko kuba Intara y'Amajyepfo iza ku mwanya wa kabiri mu kugira umubare muto w'ingo zikoresha amashanyarazi nk'uburyo bw'ingenzi mu kubonesha mu nzu ku gipimo cya 55.1%, ikaba n'iya kabiri mu kugira umubare muto w'ingo zikoresha amazi meza yo kunywa na 78.4%. Jean Pierre Ndagijimana mu Ntara y'Amajyepfo. Urakoze cyane Jean Pierre Ndagijimana. Naha dusoreje amakuru yacu, mbashimire mwese twabanye, nshimire na Fidelize Imbuto n'ubundi ariko saa mbiri turibuze kuba turi kumwe. Makuru aza kuba arambuye na Libona Ventre Cyubahiro ubwo naho kuri izo saha.